Bakunzi basoma Rwanda TV, ikiganiro nimenya byinshi hamwe na Steven Rwanda. Narababwiye ngo nzabatam batam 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 icyamamare batam batam batam. Yewe, ubu ndimanukiye. Cameraman, cameraman, cameraman. Uranyishyura. Kirapfu, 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 kirapfu. Right, bakunzi basoma Rwanda TV, noneho ntwaye igisuguma kuri moto. Twese nambaye bakita kasi. Motari, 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 tango tango, ngaho kabyara. Ndabasubije cyane Banyarwanda, Banyarwandakazi, nkomeje kubatamo. Ikiganiro nimenya byinshi hamwe na Steven Rwanda, ni cya cyamamare muzi kandi mukurikirana buri munsi. Kora subscribe, share ndetse na comment. Nkweretse ko kano kanya nshobora gutwara igisuguma, n'igare naritwara, ariko buriya moto nayishobora. Moto, nimba umukire nzatwara moto. None se turacyakennye, ariko kazafatwa, kazafatwa. Motari utagonga umuntu nkanjye, motari, motari, motari yakoze subscribe ra? Motari ntabwo yakoze subscribe kuri channel y'icyamamare kabisa. Bakunzi basoma Rwanda TV, ndabakunda cyane. Nari ndimo mbere ku buryo ki umuntu ashobora kwihangira umurimo. Aka kana duhuye kavuye gusenya. Ikintu nkoze njyewe, ngiye kugafasha nkasunikire, ndebe ko mu by'ukuri aka kana nakageza mu rugo iwabo. Urabizi ko ibyamamare twaremeye gukora, ntabwo tujya turuhuka. Ubu nagiye, uyu mwana ngiye kumujyanira igisuguma cye ku nkwi ze. Ewana, ubundi hashye, hashe, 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 hashe sha ere. Ariko cameraman ari hehe? Wo kanyago, hagarara hari ufate icyamamare. Ngiye kubaririmbira akaririmbo rero. Ndagukunda nzapfa ejo, ndagukunda nzapfa ejo, n'ubunyanze napfa ejo, n'ubunyanze napfa ejo, ndagukunda nzapfa ejo, sinyikunda kwirirwa njya gusenya nikoreye ku mutwe. Iyo mfite igisuguma mba mfite igare ryiza. Iyo nkubonye mpita nishima cyane. Right, urakoze, inama nakugiriye wayumvishe, urakoze cyane. Yeah.